そこに乗り込んで、すぐ大事。Chambura mbi kulewa muna musinga. Kaskamo! Kwa suja ni mchitangu kwa na. Nchangu ya kukatiesha. Ya kuruka ya mchumba. I can't see. Ai. Kwa ikisa kama aika na wanauta liku nsuliza. Aku kazi. Ubuko. Umunga dutera ni. Mwere mwungu dutera ni. Harundingu wa suja kufuga na kumuzi. Si wanze kumumparira wa kubita mumparira nzambi genda kuruta genda kuruta uje bimenye nana mukuru ni harira batoya wowe se wabuze ndi mushere so ufite ndi nawe mumuguru zabatwara ndi babize genda ndi nawe ndi mushere mfite oya what mwaratandukanye mama Ari njye nawe ni ndatandukanye na boyfriend we bwa mbere. Wowe. So what? None. Iyo mumarira se byose biri kuba. Iyo mugaharira. None ni njye ubwa ngo ugirishwe ibintu by'umushiyaje. Nimwe mu bibi. Yose umushiyura umushiyura. Nara z'umuntu ukunda uwo mushiyura. Si wowe se uba wabinteye. Wowe nawe nako. Mugira amafuti mabi anshyushya mu bwonko mugatuma. Numva isukari yazamutse. Kubigiza kajontiye uko nukuza kunsaba kurara nawe gusa njye wo gusarara ndabyanze none usohoka umanje akura nashimishije bye bye ehe na oya nanga abantu bamfumba tukubura cyane igira hirya hirya Sabrina ndagusohora mu cyumba cyanjye ndagusohoka ndivuguze gatayanze Uragenda gushya gusa sutariye nibishye. Ngo rero ni ushaka kujya amarya manese reka kunyishinzaho. Ngo sinzira ngiye hari byo nari nkirimo. Najya manze nisengere. Cyo kaho. Cye kubaba. Si mungu yabaye Musinga Musinga Arumva se Wasanga yagiye Musinga Mana yanjye Ngwino hano Ese witabisha amaguru Ndi gukora ra kwirema Uri gukora iki se Ndi kwirema Hanyuma se nakira urakiye kibaha ngaha Nagiye kubyoza. Wogeje ibirahure gusa se. Ibi bintu se ko ndabyandagaye ahangaha. Uyu mwanda ni umuntu ungana nawe. Reba ukuntu hano hasa. Ntasoni ubwo ngubwo. Kabona unarwara rwose mbonye impamvu uba warwara. N'umwanda wawe. Ndebera kuko umuntu ungana nawe. Ndebera n'amagazi ufite hasi. Wogeje aba yacuraguriraho. Kubona ntasoni ufite wowe. Reba ukuntu usa neza ariko aha hantu hakaba hasa gutya. Kuza kubikora ngiye ku kazi woze ibintu byose ibi byose mbona byandagaye hano buri kintu cyose gifata umurongo wacyo uranyumva neza kandi ibi bintu birirwamo ntabwo nibishaka pe ntabwo nibishaka urakabije mbare ntabwo bizongera ntabwo bizongera ntabwo bizongera kwa mbere ntabwo bizongera kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu nyinyi ntabwo bizongera ndagirambiwe iyo ntabwo bizongera cyane uyu munsi ntabwo bizongera kandi bikirepeta ntaso nuba ufite ubwo nase
Umva rero yatambutse ahanga umva aho atikazukora neza kabisa eh none atambuka abakobwa beza ariko wowe n'abakobwa mpfikisha oya kazu eh none aya ni andi yo kwa Claude aya mana wazanye irirya andi yo kwa Claude ariko n'abakoze n'intoki ntago bagira gutegereza ngo si byo cyakazungu nawe ubumenyereye cyane kabisa nsanga aribishye ntago nzari kwishyura ntagamanda saba bishye yanjye kabisa kazi ubonaga gira ibintu bibishye niko kazo ariko ntuzongere kugikoza mu byubwira hano hari servette ngo hese byo yaba ugira amagambo buvuga cyane ngo atambutse umwana akumva ndi kuvuga uri kugira ibyo bintu ese umwana asanzwe urya ikindaze gusa hano hari ikintu kibazo ni iry'ijana irya desa kumva umusore ijana riri indaze rya desa bayoroshye desa tanzana yo mikino y'ijana urumva indaze ni ijana de ako amafaranga ukorera hariya mu DJ kunzi ko hari amafaranga yose ukora ukorera n'abana bayarya niyo mpamvu utagitera imbere akazi ko mu rugo ntabwo kaba koroshye wa mugabo urabona kuba naravuye mu cyaro naraje gukina none se niyo mpamvu uzajya urya amandazi gusa amafaranga ukorera ntabwo ukeneye wiriwe neza ndashaka korogate ya korogate zirimo amaye yego Nisi ni korogati, nana kutumye korogati pano wa jidendu. Kisi si kwari zuzi hari, sita kani kwari nzizi. Ake. Mwishi yano. Ya kode ngiri ya. Kazungu. Yego. Kusikura lima abusha wei nukumbiri ya. Yoko abusha. Shasanzwe iryo kindaze mese ko ndorakuminwa byuzuyeho ubu ngo utabanje guhanagura. Shira mandazi yawe nigenze. Ase shaho tinyenye ko buja bigeze aho ngaho. Shafata urye ureke kutinyenye ko buja eh? Kandi kora ubunyoshya banyirukanye ntago naza kuri wawe. Uzaze ngo hakaze ngeze rwa ntago yembasha. Cyakora ndo ahende kiko nahanga nta kintu kuramo. We ntago nta kintu. Fata kindaze ariko. Ariko arakora aho jara babura. Niko waje wirira nyokobuja yakoreye amafaranga Claude naje muri katsi bavuga ngo umanga ngo umugore yarakunaniye ngo aramusize ngo ibiki buri cyumwe ruhindura umugore ese mpindura umugore nyine kuko mfite amafaranga wowe se ubukuri ko yakoreye yarira amandazi bako yarira n'abana bazima mbona uri gusora na amafaranga ugira akazungu Claude na amafaranga ugiye gireka kubeshya eh ari kuzikura harimo abajuri uri kugira nsanzanga kandi kuvuga ubusa nyokobuja mabuja nyine Niyo mpamvu yose utsimba ikindaze nase nyakubuja kubuza kurya kuba yaba yaguhembye kandi ubwo hakushawa gukura nta muntu nasize mu rugo none waje wicara hano ku mubuti kurya amandazi ureka ngo usige uzajya ngazavuga nyakubuja ko ari ngiye kugomesha sha aho rya vuba ikindaze cyawe yigendera ahubwo kuzuma uzi ko buri amabuja eh iminsi yashize yamamaga kandi ngo nzi turarane kagira inkuru rero yaramamaze wari ntizere kutigeze wemera twararanye ko nta kintu cyabaye ariko shawara mwararyamanye mu kugera mu gitondo kuva isangahe mitwitiranye ntabwo twaryamanye twarararanye mu cyumba se yikoraga ibiki se niko reka mubwire wa mwana we dore ahantu ngeze Niba uzi ko utangiye gushukwana nyoko ntago yumva yagiye bana yahagiye baranabanye amafaranga bagufungisha amafaranga se njye ayo mfite make mfite mwana arampagije 1000 yo kuzunza abandi bafite amamiliyoni umva ngo gira inama nkubwire wa muhungu nuramuka wemeye ukaryamana nawe Sabri wiri waha. Ego. Nasa msinga rihe. Msinga? Ye. Ariwa lutu kwa kazo? No, kwe. Kwe, musike mtu rugoro fungu ye muka jenda mwese. Sukunsa zano wala angaye. Njena vayano nje kukura kuro gata. Yibi bosi jichi jari niji usanga sidara mngishe. Akabachene dusore ngao. Akagushuka akagutakazamo urabonora ware mukecuru cyangwa ari iki usiko murusha umwaka nushaka umurusha umwaka ariko afite ama no mu boss
kandi none se yabuze abandi babosi kuburyo ajya kuryamana n'umukozi wo nese ubwo urumva ari bikikuraga ubwo naso ni mamufite koko abantu bakuru ari nzi kare mu gikoni sibyo ngenge n'ubwo ngeze yo musangaye hari harangaye pe ubwo nawe wasangaje kugenda akavuga ati ndi mu nzu nta bijyanye birakabije pe nabo twese twari tubisikamo kose musinga ajyanaga kungunura mugabo kazungu babaganira iki kwere ikibazo nuko ubuvuga cyane ariko mvuga cyane nyoko burira uriya yakugira ati iwe agwe nibagiye kazu usiko nasize nafunze suzu dafunze ese mvugeze ubwo n'ubundi ko sigari bossi furisiga urara na shebu na nyirabuja wagira ko ayo magambo sigari bossi shaya wigira ikibazo umugabo kuwundi umugabo utinyuka gutura urugo rurangaye wa n'umugabo nyabaki Si. Tengo. Pit. Nyamwiza n'ikibazo. Meje neza. Ya, meze neza cyane mabuje. Mabuje nawe. Ese ndabwire ariko nitakunyita amazina yanjye. Ariko mu ndi bugi byo bahera bya. Nje ari cyo kirete zina ryanjye. Kamwe n'ita kabose. Uba ibyo tunabyihore ahubwo nanjye bakubwira ibyo bihanganye n'abashuti yanjye irakumenyesha bikambabaza ese mwabona ko ariko naje Sabrina ko ariko naje nje gusaba nta kindi kintu nakora oya ariko hari igihe arengera ntabwo mwabona buriya Sabrina umuruho umuntu arawuvukana n'abantu Bise nta muntu uvukana nta muntu uvukana umuntu nta muntu uvukana amafaranga nta n'umuntu uvukana uko azabaho umuntu niwe wiremera uko azabaho mu buzima bwo gahazaza Bise kora amashuri n'izo No kibazo sa amashuri Sibyo kuko ni umuntu none ushobora gukora wihaye intego ukavuga ati nyuma y'umwaka ngomba kuba nkurike kandi kubita cyane bitagombera aya mashuri bitagombera iki Amashuri bizigira umuntu kizere kubuzima kakibura kabisa ibuka buri kintu cyose uracyari muto uracyafite umwanya wakora cyane ariko naje hazaza ya uka mu gihe nesu wa ejo hazaza rafite ibintu 20 mu mwenda kuko byakubaka inzu nini yanjye twese twarayubatse nyine tubari nayo erega jya reka ko nanjye hano atari wake jya reka ko ndi umunyeshuri uyu munsi ndi kwiga ariko ntabwo nzi nimba ejo nzabona akazi nshobora no kurangiza kwiga nkakora akazi nk'aka kawe nabyo birashoboka ariko wabizi mishi kwiga no kubona akazi ni ibintu bibiri bitandukanye uriga nibyo ukabona ubwo bumenyi ariko n'amahirwe cyangwa se icyo umuntu yigenewe nabyo bigira icyo bitanga niba ucara hano ukavuga ngo ntabwo bimwe erega ushobora no kubyuka mu gitondo hano ugakora imirimo ugakoropa ugakora ibyombo ugateka kandi ukajya no gushaka ibindi biraka ukarwana n'uko wenda jorada agasanga udahari ni ukugerageza gusubiza umwana waba ugoroshye no ntukavuga ngo nta muntu ugoroheye ngo ahubwo bivuze hariya tujye guteka turya turya uyu mwana wikiheba kandi ntukigire bityo ntabwo ari byiza umva akazuba ari hano rero kwa mabuje habirungu televiziyo mba nayirebye nkayirambirwa ngakora ibiki kutagura taci se ngo ibyo taci zirahenda Taci zirahenda sha Natinye kugura taci Ako mabuja arambwenga zayima Arambwenga zayima ariyo afite nyine umuntu ngo uba hanze Ngo azamuzanire iye azamuzanira telefone nshya none ampa iyo ngiyo Amiri yakoresha aho nawe urataci rwa mabuja none Sha nubonye ntago ndasobanukirwa nuzawe na nyakobuja buriya ntugire ngo Ura mabuja Sabrina nta kibazo cyo rwose nta kibazo kira n'ubundi wakize kera dore ariko jo reka tujye tuvuga ibintu dushubire ibindi ntibonge kuko ndamushinga
ariko ze bwo naguharira ubona we yagukunda bitewe n'ibyo n'ibintu mukorera kaho mukorera ibiki se kandi hanahari nk'umukozi ntago ari umugabo wanjye se umuvandimwe wanjye kugira ngo umufate nka gute kamwe abakozi nabo ni abantu ntago ari ibishimbo kandi wibuke ko ubuzima aho butujyanye niho tujya ejo nawe ntabwo uzahuzaburi gusa wisanze wowe uri umukozi w'ahantu niwe wagufata kuri iyo wakora iki nshanya nzi ko ntabirenze pe mfata nk'ibisanzwe nyine nk'uko se ubundi ni iki kintu mukorera kidasanzwe ese mu buzima bwawe ugize ubona mama wabwira umukozi ngo ngo ntiyoze ibirenge wekaruye kandi ushaka kugira amatibe biriya byararangiye rega namwe mwari mwanteye n'umujinya ubikoreshwa n'uko yaraye mu cyumba cyanjye oya ubu se nk'ubu ko ngiye kumutuma agafanta ku muhanda nabwo ndamuhohotera simvuze ko ari kumutuma ntacyo bitwaye kugira ngo ntacyo bitwaye ariko uramugaho uraje ngo usanze ngo mama ngo ntacyo usanze ikirahure kitageje cyangwa igikombe kitageje ngo ntabwo cyoza mu gikoresho cy'igishakira uri bwumve igihe cyose yaziye hano wari bwumve wabwira nabi ni uko nyine uba umwishinze aho umwishinze aho gute uba umuguraho inzira rega uramukunda ndabizi waranamusariye niyo mpamvu udashobora no gutinyuka no kumubwira n'akantu gukosora umuntu ni ikosa jo gukunda umuntu ni kimwe no kubaha umuntu nk'ikindi uyu ndamwubaha ariko ntabwo yakora amakosa nyareba ngo nyarebere rega ndi umuntu mukuru ntabwo ndi umuntu ushyigikira amafuti aho kamutuma ahubwo oya nabirenze abantu nawe ujye ugabanya uya uriya ni umwana kuri njyewe ngomba kumutuma nta kibazo umusaza ari kuguhamagara se uri mwabuja muse uri he nari nagiye ku muhanda kugura mitiyu ariko se nakubwiye ko iryo zera ryawe ntarishaka ariko nari ndi kuza uraje kandi numva ukiyicariye kuri ndi kuza pe sawa nshakira ahantu nkuriya fanta ya sprite ubundi ubanza ukuze umesira imyenda sawa sawa reka mbizane sawa umwana n'akaguru ke mpamvu na fanta ya sprite sprite yewe kiriya kinini kikiri tiko ariko se ushaka gutinya ku buryo ntabwo azakwiruka kazungu ahantu habona birakaje se nta kandi wese sinagushakiraga nafashe umwanzuro nabonye ko ari ngombwa ko musinga mwirukane constant sunlight.